Kera habayeho umugabo akitwa Magorwa. Yari atunze inka, ihene n'intama. Nuko umunsi umwe Magorwa yahura inka ze ajya kuziragira. Igihe cy'igicamunsi kigeze, intare iraza imusanga mu rwuri. Iramusuhuza iti: "Yewe wa mugabo we, izi nka uragiye ni izande?" Nuko Magorwa asubiza intare ati: "Izi nka ni izanjye." Intare irongera iramubaza iti: "Mbese uranzi?" Magorwa arayisubiza ati: "Ntabwo nkuzi." Intare irongera iramubaza iti: "Uzi ko abantu muri inkozi z'ibibi koko? Uzi induru yanyu ya nijoro mwateraniye hamwe mucanye ibishyito ngo intare irabatera, none ngo ntabwo nzi?" Nuko Magorwa arumirwa cyane, ubwoba buramutaha, agira ngo intare igiye kumwica. Nuko areba hirya no hino abura uwamutabara, aremera ahebera urwaje. Nuko intare iramubwira iti: "Mva rero wa mugabo we, ndareba wahutswe, ngaho hitamo gupfa cyangwa kuzajya umpa itungo igihe ndishakiye." Nuko Magorwa arayisubiza ati: "Nemeye kujya nguha itungo ushaka igihe icyo ari cyo cyose." Nuko intare irongera iramubwira iti: "Uramenye kandi nugira uwo umuntu ubibwira, njyewe ntare nzakwica." Nuko intare uwo munsi ihita ifata ikimasa irakijyana. Magorwa arangije nawe acyura izisigaye, ariko ubwoba bwamwishe cyane, atekereza ibyamubayeho adashobora kumva ibyo ari byo. Magorwa aragenda, ageze imuhira yinikiza inka barakama. Nuko inka zimaze guhumuza, umugore aza kuza kubona yuko hari inka imwe ibura mu zindi. Arangije aramubaza ati: "Mbese cya kimasa kiri hehe?" Umugabo aramubwira ati: "Ubanza cyazimiye, nagishatse nanjye ndakibura." Nuko nyamugore ati: "Birashoboka wenda yuko cyaba cyazimiriye mu zindi nka, niba hari abo mwaragiranye uyu munsi." Ati: "Ubwo wenda kizaboneka ejo." Nuko umugore aramubwira ati: "Ibyo byihorere, n'ibyanjye nzabyimenyera." Nuko umugore nawe aramusubiza ati: "Rega nta mpaka tujya, nibarizaga." Nuko bukeye bwaho Magorwa nanone arongera asubira kujya kuragira inka. Ya ntare nayo yari imaze kubigira akamenyero, aho ishakiye ikajya ijya gutwara imwe mu nka za Magorwa. Umugore wa Magorwa nawe biza kugeza aho bimubera urujijo, uko buri gihe umugabo yatahaga yabonaga hari inka yavuyemo, ariko agera aho atinya kujya abimubaza, kuko yabimubazaga umugabo ntagire icyo amubwira, akamubwira ati: "Ibyo byihorere n'ibyanjye, njyewe nzabyimenyera." Nuko Magorwa aza kugeza igihe abura uko abigenza, kandi inka zari zigiye kumushiraho. Yibera umunyabyago, araharirwa, aranyukirwa, araceceka, kuko intare yari yaramubwiye ngo nagira uwo abibwira izamwica. Umunsi umwe Magorwa yari agiye kuragira, ageze mu nzira ahura na Bakame. Nuko Bakame iramusuhuza, iramubaza iti: "Ariko wa mugabo we, ko umaze iminsi warasuherewe, wabitewe n'iki?" Magorwa aricara atekerereza Bakame uko byamugendekeye. Nuko Bakame iramubaza iti: "Ese uwagukiza iyo ntare wazamuhemba iki?" Nuko Magorwa arayibwira ati: "Nazamuhemba icyo ashaka cyose, kubera ko yaba angiriye neza." Nuko Bakame iramubwira iti: "Uzajye undeka nirishirize utwatsi mu murima wawe, kandi uzandinde imbwa zawe." Magorwa aramubwira ati: "Ibyo nabyo," ati: "ndabikwemereye rwose kandi nzabigukorera." Nuko Bakame irangije iramubwira iti: "Umva rero wa mugabo we, kugira ngo uzakire iriya ntare, uzabohe umugozi ukomeye cyane. Nurangiza ufate intorezo yawe ugende nk'ugiye gututira ibiti mu ishyamba, uzasanga intare yaguteze." Bakame iramubwira iti: "Intare izakubaza impamvu udaheruka kuragira, aho ishobora kwifatira inka yayo nk'uko mwabivuganye." Nuko iramubwira iti: "Nzaba ndi hafi, nzaba ndahirengeye, ibibazo nzakubaza uzajye ubisubiza, kandi ntuzagire ubwoba ngo mvuge mu izina." Nuko Magorwa abyemeranya na Bakame ko ari uko nguko azabigenza. Magorwa arataha, aragenda aboha ikiziriko, amaze kukiboha afata n'intorezo, bavugana na Bakame ko bagiye mu ishyamba. Nuko Magorwa abigenza nk'uko yabivuganye na Bakame, afata umugozi n'intorezo aragenda. Ageze mu ishyamba. Intare iba yamubonye, irishima cyane, iravuga iti: "Kaze neza, urankizwa n'iki ko wishe amasezerano yanjye?" Magorwa aba atangiye gushya ubwoba, ariko yibuka ko ari cyo yavuganye na Bakame. Nuko Bakame yari iri ahantu yihishe. Magorwa ataragira icyo asubiza, Bakame irahangaza iti: "Mbe Magorwa we, urajya hehe?" Nuko Magorwa arakebuka, ariko yari abiziranyeho na Bakame. Arasubiza ati: "Ndajya kwasa inkwi zo gucana." Nuko intare ibyumvise ihita imubaza iti: "Uwo ninde uguhamagara wa mugabo we?" Magorwa nawe ati: "Ni umuhigi nyamuhigi uhiga inyamaswa z'inkazi." Intare ibyumvise nayo igira ubwoba, iraryama. Nuko mu kanya gato Bakame irongera iramubaza iti: "Mbe Magorwa we, nta ntare wigeze umbonera cyangwa wumva yivuga niba umaze akanya muri iri shyamba?" Nuko intare iba yaritaye mu gutwi, irangije iramubwira iti: "Vuga ko ntayo wabonye, ko nta n'iyo wumvise." Nuko Magorwa asubiza Bakame ati: "Ntayo nigeze mbona, nta n'iyo numvise." Nuko Bakame irongera iramubaza iti: "Mbe Magorwa we, icyo kiryamye imbere yawe ni igiki?" Intare igira ubwoba iti: "Vuga ko ari igishyitsi cy'igiti." Ubwoba bwari bwayitashye, ibona yuko uwo muntu yayivumbuye. Nuko Magorwa asubiza Bakame ati: "Erega ni igishyitsi cy'igiti." Nuko Bakame iramusubiza iti: "Hari igishyitsi cy'igiti kigira amaboko n'amaguru, umunwa ndetse n'amatwi?" Nuko intare iramubwira iti: "Mbabarira uvuge ko ari igishyitsi barimburanye n'imizi yacyo." Nuko Magorwa asubiza Bakame ati: "Erega ni igishyitsi baranduranye n'imizi yacyo." Nuko Bakame iramubwira iti: "None se Mago, ko wambwiye ko ujya kwasa inkwi zo gucana, niba ari igishyitsi cy'igiti wahereye kuri izo ngizo?" Nuko intare iramubwira iti: "Vuga ko iki gishyitsi gifite ibishami byinshi utabona uko ugitwara." Nuko Magorwa asubiza Bakame ati: "Iki giti gifite ibishami byinshi, ntago nabona uko nzitwara." Bakame nayo irongera iramubwira iti: "Ariko Magorwa we, urimo urambwira ibiki? Mbwira niba byakunaniye ngenze nkwifashirize." Intare noneho irakangarana burundu, iramubwira iti: "Ngaho vuga ko bitakunaniye, ahubwo uze umfate umbohe." Nuko Magorwa abwira Bakame ati: "Yewe, we kwirirwa uza, ndabyifasha ngewe ubwanjye, ndabyikorera." Nuko Bakame iherako iramubwira iti: "Ariko nduzi ufite umugozi wahambiriye, hanyuma ukikorera ugataha hakiri kare. None waza guhura n'intare byagenda bite? Niba kandi byakunaniye nabyo umbwire nze ngufashe." Nuko intare iramubwira iti: "Mubuze ye, mubuze ataza akantera icumu." Nuko Magorwa abwira Bakame ati: "Guma aho ngaho ndabyishoborera." Intare irangije iramubwira iti: "Ngaho mpambira vuba vuba." Magorwa ahera ko afata umugozi mu ntoki agira ngo ahambire intare. Bakame iramubwira ati: "Ariko Magorwa, urakora nk'abana, uhambira igishyitsi. Uhambira igishyitsi nk'icyo ashyiraho umwete kandi agakomeza kugira ngo bidahambuka. Niba kandi bikunaniye, nakubwiye ngo umbwire nze mbigukorere." Nuko intare iramubwira iti: "Have have, mpambira vuba vuba kandi uhambire cyane nk'uko uriya mugabo arimo abyifuza, mubuze ntagere hano." Magorwa nawe arangije ahambira ya ntare, arayidanangira rwose ku buryo idashobora kwinyagambura. Nuko Bakame iramubaza iti: "Magorwa, warangije guhambira?" Magorwa arasubiza ati: "Narangije." Iramubwira iti: "Magorwa we, iyo umuntu amaze guhambira igishyitsi rero nk'icyo ngicyo, afata intorezo akakubita akacyahuranya kugira ngo arebe ko icyo gishyitsi yagihambirije imigozi ikomeye koko. Nakubwira iki rero?" Nuko Magorwa arangije afata ya ntorezo, no mu gahanga k'intare ngo po, arongera ngo po, abigira gatatu, intare arayica ayikira atyo. Nuko Bakame ihera ko iraza iramwegera, iramubwira iti: "Magorwa rero, nkukijije umwanzi, ahasigaye ni ukwibuka bya bihembo byanjye." Magorwa aramubwira ati: "Rwose narabikwemereye, n'ubu ndongeye ndabikwemereye." Nuko Magorwa arataha, ageze iwe atekerereza umugore we uko byagenze kose n'ibyo atari yaramubwiye. Aboneraho umwanya wo kubimubwira. Aramubwira ati: "Amahirwe nagize ni uko nahuye na Bakame. Bakame niyo nkesha gukira iriya ntare." Nuko arangije aramubwira ati: "Kandi nayemereye yuko nzayigororera." Umugore aramubwira ati: "Nta kibazo." Nuko bukeye bwaho Bakame iragenda ijya kwa Magorwa, bayiha ibihembo byayo nk'uko bayibyemereye. Bakame itaha inezerewe. Ubundi rwose ineza ikwiye kujya yiturwa indi. Uhawe igisaruhande ntiyiture ikinono cyangwa se amagufa. Ngayo nguko, Bakame ibikijije Magorwa intare. Sinjye wahera hahera umugani.